RedBlue JD. Turimo kuba mu isi aho tubona amakuru mashya menshi hafi buri segonda, ku buryo bigoye kumenya y'ukuri na ibinyoma. Uri wese muri twebwe afite ubushobozi bwo kuvuga ibyo ashaka byose igihe abishakiye cyose, kandi akabibwira abantu babarirwa mu binyacumi by'amamiliyoni icyarimwe. Fake news ni ijambo rimaze kumenyerwa mu kibonezamvugo cy'icyongereza muri iyi myaka. Mu Kinyarwanda, amagambo ibihuha n'ibinyoma ntabwo yigeze akoreshwa ku rwego akoreshwaho uyu munsi. Ndabivuga gutya nk'aho ari bishyashya, ariko bimwe mu binyoma by'uyu munsi byahozeho. Hari ibinyoma bibaho iteka ryose, kandi tukabana na by'ubuzima bwose, ndetse rimwe na rimwe bikaba biri mu nyungu zacu. Twese dukunda ukuri kandi turabizi ko ariko kwiza kurusha ikinyoma, ariko imiterere yacu twebwe abantu idusunikira kwirengagiza ukuri kubera ko ari byo byiza kuri twe. Uko niko abantu benshi bashobora kwanga ubujura ndetse bakarwanya abajura, ariko bakaba batatinya kugura ikintu cyangwa se igikoresho bakeka cyangwa se bazi neza ko kibwe. Abantu benshi bagura ibikoresho biba byaribwe n'abajura, baba batekereza neza ko ibyo bikoresho byibwe, baba bikeka cyangwa se banabizi, ariko bakabigura. Ibi ni byo tugira mu ruhare, gusa n'imibiri yacu ubwayo irabizi neza ko rimwe na rimwe biba byiza kwirengagiza ukuri. Ariyo mpamvu iyo turimo kureba umupira w'amaguru tumara iminota 90 yose twirengagije ukuri, kuko ibyo turimo kureba ari umukino wahimbwe. Uwo urimo kureba uwo mupira ntabwo uri mu kibuga, rimwe na rimwe abakina ntubazi, nibatsinda barahabwa amafaranga batari buguheho, ariko kubera ko batsinzwe ukumva ari igihombo kuri wowe. Uko niko muri sinema no mu bitabo dusoma, tuba tuzi neza ko ibyo bintu ari imikino bakinnye, ariko mu gihe tumara tureba iyo sinema cyangwa se dusoma icyo gitabo, umubiri wacu ukatwibagiza ukuri. Muri uwo mwanya tukizera ibinyoma biri muri iyo nkuru, tubizi neza ko ari ibinyoma. Ndabasuhuje, nitwa Ismaël MWANAFUNZI. Reka muri iki kiganiro tuvuge uburyo uyu munsi dusa naho tuba mu isi yuzuye ibinyoma, ariko ntabwo ari iby'ubu gusa, ahubwo birasa naho muri kamere yacu twebwe abantu ibinyoma byagize umumaro ukomeye cyane mu kutugezaho tugeze ubu ngubu. Ikinyoma ni kibi, nibyo, ariko se ni buri gihe? Ibiri muri iki kiganiro byose twabisomye mu gitabo 21 leçons pour le 21e siècle cya Yuval Noah Harari. Uyu munsi ntabwo bagisiba kudusubiriramo ko turimo kuba mu gihe giteye ubwoba, aho ikinyoma ari cyo gikenewe kurusha ukuri, kandi amakuru menshi tubona ni amahimbano cyangwa se ibinyoma, niko bavuga. Ibi bibonerwa ingero nyinshi cyane kandi zihoraho. Uku niko mu mpera z'ukwezi kwa kabiri mu 2014, abasirikare kabuhariwe b'Uburusiya batambaye umwambaro uwo ari wo wose ubagaragaza nk'abasirikare b'Uburusiya binjiye muri Ukraine, bagafata ibikorwa remezo n'ibice by'ingenzi mu ntara ya Crimée. Guverinoma y'Uburusiya na Perezida Vladimir Putin bahakanye kenshi bivuye inyuma ko batari abasirikare b'Abarusiya. Gusa nyuma ubwo Uburusiya bwigaruriraga aka gace ka Crimée, byaje kwemezwa bidasubirwaho ko bari abasirikare b'Abarusiya. Muri make ibyavugwaga na guverinoma y'Uburusiya na Perezida Putin ntabwo byari ukuri. Abaharanira ukwishyira ukizana k'Uburusiya bashobora kuvuga ko iki kinyoma nta kintu kinini gitwaye, kubera ko cyari ikinyoma kiri mu nyungu z'ukuri kunini kurusha ikinyoma. Ni nko guhisha umuntu wari ugiye kwicwa, abashakaga kumwica bakakubaza niba wamubonye cyangwa se niba yakunyuzeho, ukabahakanira ugatsemba cyane ubabwira ko utamubonye kandi umuhishe. Iki ni ikinyoma kiri mu nyungu z'ukuri kunini kukirusha. K'Uburusiya, impamvu nini yasobanuraga ugutera Ukraine yari ukurinda igihugu gitagatifu cy'Uburusiya. Mu nkuru gakondo z'Abarusiya, Uburusiya ni igihugu gitagatifu kiriho kuva mu myaka 1000 ishize, nubwo abanzi bacyo batasibye kugitera bagamije kugisenya. Abamongol, Abanyapolonye, Abanyasuwede, ingabo za Napoleon ndetse na Adolf Hitler, hanyuma mu myaka 1990 OTAN na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango w'Ubumwe bw'Uburayi bose bagerageje gusenya Uburusiya babinyujije mu kubushwanyaguza bagahimba ibihugu bitabaho nka Ukraine, niko bavuga. Kuri aba Barusiya, kuvuga ko Ukraine ari igihugu nicyo kinyoma kiremereye cyane kurusha icyo guverinoma y'Uburusiya na Perezida Putin babeshye ubwo bahakanaga ko Abarusiya bateye Ukraine. Kuvuga ko Ukraine nk'igihugu kigenga itabaho ni ukwirengagiza icyo 41 million z'abanya Ukraine bitekerezaho ubu bwabo. Nta burenganzira bafite bwo kuvuga baribo.
gusa ku rundi ruhande abanya Ukraine nabo bashobora kwemera ko koko hari ibihugu bihimbano bitari ibihugu mu byukuri ariko ibyo bihugu bihimbano ntago ari Ukraine ni nka République Populaire de Lugansk ni ya Donetsk zahoze ari ntara za Ukraine uburusiya bukaza kuzihindura ibihugu bihimbano mu rwego rwo guhisha ibitero byabwo kuri Ukraine birasa naho uruhande wajya aho rwari rwo rwose uwari we wese yarubona mukuri cyangwa se ikinyoma bitewe n'inyungu niba turimo kuvuga ko uyu munsi turi mu isi yuzuye ibinyoma ni ryari habaye isi yuzuye ukuri none ni iki cyabaye intandaro yo kutwinjiza mu gihe cy'ibinyoma mu 1931 ubuyapani bwigabyeho ibitero bugamije gusobanura uburyo ari ngombwa gutera ubushinwa kubera ko ubuyapani bwavugaga ko bwatewe n'ubushinwa iki gihe ubuyapani bwanashinze igihugu bukita Manchukuo ni mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'ubushinwa ibi ni kimwe n'uko ubushinwa nabwo bwamaze igihe kinini buhakana ko Tibet ari igihugu kigenga ibinyoma biri mu nyungu zo gukunda igihugu kandi nanone bigaragara mu ikoronizwa rya Australia bikozwe n'ubwongereza ubwongereza bwagenderaga ku ihame ryiswe Terranurius ubutaka butagira nyirabwo abongereza bagiye muri Australia basanga abaturage kavukire b'aborigène bahamaze imyaka igera ku 50,000 ariko bavuga ko ubwo butaka nta nyirabwo bufite barabwifatira ibi byongeye kubaho mu makimbirane hagati ya Israel na Palestine mu kwezi kwa kabiri mwaka wa 2016 umudepite wo mu nteko ishinga amategeko ya Israel Dr. Anat Beriko yabwiye inteko ishinga amategeko ko igihugu cyitwa Palestine kitabaho ndetse ko n'abaturage bitwa abanyapalestine batabaho kubera ko mu cyarabu nta nyuguti ya pa ibamo ubwo se ni gute igihugu cyitwa Palestine cyabaho kandi n'izina ryacyo ubwaryo ridashoboka mu cyarabu inyuguti ya f cyangwa se fa isimburi ya pa ubwo Palestine bayita Falastine ntabwo turi mu gihe cy'ibinyoma ahubwo ukuri nuko kuva abantu baza ku isi habayeho ibinyoma bidafatwa nk'ibinyoma cyangwa se bidafatwa nk'icyaha kandi ntabwo byiteguye kurangira uyu munsi ibinyoma biri mu bitugejeje aho tugeze ubu ngubu kubera ko n'ububasha bwose twagize ku bindi binyabuzima biri ku isi bushingiye ku bushobozi bwacu bwo guhimba ibintu bitariho bitanabayeho bitanabaho ariko kubera ko tubyizera twese bigahinduka ukuri kuva abantu bakibeshwaho no guhiga bagiye bahimba inkuru zabafashije kwishyira hamwe bakubaka imyizerere ikomeye guhimba inkuru zitabayeho nibyo byafashije abantu gufata uyu mubumbe bakawambura ibindi binyabuzima byose nitwegwe nyamaswa z'inyamabere zonyine zifite ubushobozi bwo gukorana hagati yazo zitaziranye ibyo zikabigeraho bitewe no guhimba ibinyoma tukabikwiza hose maze abasigaye bose bakabyizera y'abantu bose bizera inkuru imwe ubwo bose bakurikiza amategeko amwe nta gahato niba ushinja Facebook Donald Trump cyangwa se Vladimir Putin gutangaza amakuru menshi y'ibinyoma tekereza neza ku yandi makuru abantu bizeye batazi niba ari ukuri kandi ibyo bikaba mu gihe nta koranabuhanga ryariho nta kimenyetso ntakuka dufite cy'uko inzoka yashutse Eva ngo arye ku rubuto yari yarabujijwe n'Uhoraho nta kimenyetso dufite ko roho z'abanyabyaha zigurumanira mu kuzimu iyo bamaze gupfa cyangwa se kuhoraho arakazwa n'uko umubrahman ashakana n'umwentu shable mu moko yo mu Buhindi nyamara aya ni amakuru twizera kuva mu bihumbi by'imyaka kandi tuyizera tubarirwa mu mamiliyari y'abantu mu kwandika aya magambo mu gitabo 21 leçons pour le 21e siècle Yuval Noah Harari yarabizi neza ko ashobora kuzagawa cyangwa se kunengwa na bamwe mu bemera kubera ko yagereranije iyobokamana n'amakuru y'ibinyoma fake news mu kubisobanura avuga ko iyo abantu 1,000 bizeye inkuru yahimbwe mu kwezi gushize byitwa fake news amakuru y'ibinyoma ariko iyo abantu miliyari bizeye inkuru yahimbwe mu myaka 1,000 ishize byitwa iyobokamana ntabwo hakana ubwiza n'umumaro w'iyobokamana ku mibereho yacu inkuru z'impimbano ziri mu bikoresho by'ingenzi mu bituma abantu babasha kubaho mu mahoro no mu mutuzo izi nkuru nizo zisunikira abantu gukorera hamwe kandi bataziranye batanakundana ariko bagakora ibintu izindi nyamaswa zitashobora kubera kwizera izi nkuru bishyira hamwe bakubaka ibitaro amashuri ibiraro
tutibagiwe n'intwaro na za gereza. Nubwo Adamu na Eva baba batarabayeho, ariko baba isoko y'iyubakwa rya za katedrale zitagira uko zisa, zitagira n'ingano zuzuye isi yose, kandi zigira uruhare mu gutanga ibyishimo ku mamiliyari y'abantu, kandi zikabasunikira kubana mu mahoro, gukundana no gufatanya. Gusa ku rundi ruhande, inkuru zose zahimbwe mu iyobokamana ntabwo zagize umusaruro. Ku itariki ya 29 y'ukwezi kwa munani mu mwaka w'2255, umurambo w'umwana w'imyaka 9 w'umwongereza witwaga Ige watoraguwe mu kidendezi cy'amazi mu mujyi wa Lincoln mu Bwongereza. Nubwo iki gihe nta Twitter na Facebook byabagaho, ariko amakuru y'ibihuha yahise akwira hose ku muvuduko munini cyane, avuga ko uwo mwana yishwe n'abayahudi bo muri ako gace bamukoreyeho imihango n'imigenzo yabo. Umwanditsi wari uzwi cyane icyo gihe wari n'umukristu wihaye Imana witwaga Matthew Paris, yanditse iyi nkuru mu buryo burambuye cyane, avuga intambwe ku yindi uburyo uwo mwana yishwe n'abayahudi. Hata abayahudi baturutse imihanda yose mu Bwongereza baje bateranira mu mujyi wa Lincoln, maze bafata uyu mwana bamusiga amavuta umubiri wose, barangije baramwica baramubamba. Abayahudi 19 bahise bakatirwa urwo gupfa banahita bicwa. Mu gihugu hose abandi bayahudi benshi barishwe. Mu 1290 abayahudi bose bo mu Bwongereza barirukanywe. Iyi nkuru ntabwo yarangiriye ahangaha. Nyuma y'imyaka 100 abayahudi birukanywe mu Bwongereza, ibi birego by'uko abayahudi bicaga abantu mu buryo bw'imigenzo n'imihango byahindutse izingiro ry'ibikorwa byose biganisha ku rwango rw'abayahudi no kubica mu Bwongereza. Ibi byanabaye muri Espagne, mu Burusiya n'ahandi. Ejo bundi mu 2016 abantu bongeye kwibuka iby'aya makuru muri fake news za mbere y'amatora yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo byavugwaga ko Madame Hillary Clinton ayobora ihuriro rikomeye cyane rikora ibikorwa byo gucuruza abana b'abakobwa bajya gukoreshwa ubucakara bushingiye ku busambanyi, bugakorerwa mu nzu iri munsi ya restaurant imwe mu zari zigezweho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abanyamerika benshi bizeye aya makuru ku buryo byagize ingaruka kuri Madame Clinton mu matora yashyize Donald Trump ku butegetsi. Umunsi umwe umuturage w'Umunyamerika yagiye kuri iyo restora afite imbunda, asaba ko bagomba kumwereka iyo nzu yo munsi y'ubutaka, munsi y'iyo restora aho abo bana bafungiwe. Iyo restora nta nzu yagiraga yo munsi y'ubutaka cyangwa se cave. Ku rundi ruhande, tugarutse kuri ya nkuru yo mu Bwongereza, mu by'ukuri nta muntu n'umwe uzi uburyo uriya mwana yishwe, nubwo Matthew Paris yanditse inkuru y'uburyo yishwe kandi kizerwa na bose. Iyi nkuru yizewe na bose ku buryo uyu mwana yashyinguwe muri katedrale ya Lincoln akajya apfukamirwa nk'umutagatifu wahowe Imana. Bavugaga ko Ige ajya akora ibitangaza ku buryo imva yajya gisurwa n'abakerarugendo mu by'iyobokamana batagira ingano baturutse imihanda yose. Mu 1955, imyaka 10 nyuma ya Jenoside yakorewe Abayahudi, nibwo katedrale ya Lincoln yabeshyuje aya makuru yavugaga ko uyu mwana yishwe atanzweho igitambo mu migenzo ya Kiyahudi. Iki gihe iyi katedrale yahise yandika kuri iyi mva iti: inkuru mpimbano zivuga ko uyu mwana w'umukristu wishwe atanzweho igitambo n'abayahudi zakuye ahantu hose mu myaka yashize. Izi nkuru mpimbano zatwaye ubuzima bw'abayahudi b'inzirakarengane batagira ingano. Izi nkuru ntabwo zihesha icyubahiro ubukristu. Iyi ni inkuru mpimbano yamaze imyaka 70. Birashoboka cyane kandi bibaho kenshi ko ikinyoma gishobora kuvamo ukuri. Joseph Goebbels wari uwa mbere mu gukwirakwiza amatwara y'abanazi mu gihe cy'ubutegetsi bwabo mu Budage, yigeze gushyira hanze uburyo bwiza bwo gukora ukuri mu kinyoma. Ikinyoma kivuzwe inshuro imwe kirakomeza kikaba ikinyoma, ariko iyo kivuze inshuro igihumbi gihinduka ukuri. Ibigo bikomeye mu bucuruzi bizi cyane ihame. Kwamamaza no kumenyekanisha igicuruzwa bisaba gusubiramo ubudasiba izina ry'icyo gicuruzwa, ukabikora n'amakabya nkuru kugeza igihe abantu bemera badashidikanya ko ibivugwa n'icyo kigo byose ari ukuri. Nihe suri kuza mu mutwe iyo utekereje Coca-Cola? Ntabwo utekereza abantu bafite umubyibuho ukabije barembejwe na diyabete baryamye ku bitanda byo mu bitaro? Ahubwo isuri kuza mu mutwe ni iy'abantu bafite ubuzima bwiza, bakiri bato b'abasore n'inkumi baseka barimo gusangira iki kinyobwa kiryohereye. Nyamara kunywa Coca-Cola nyinshi ntabwo bizaguhindura umuntu ufite ubuzima buzira umuze w'umujene uhora aseka yishimye, ahubwo bizakubyibushya cyane bigushyire mu byago byo kurwara indwara ya diyabete. Cyangwa si utekereje urwengero runaka rw'inzoga,
iyo utekerejeho mu mutwe wawe ntabwo hazamo abantu baraye munsi y'ibiraro buri wese yambaye urukweto rumwe kandi bakomeretse kubera isindwe oya iyo utekereje izina ry'urwengero runaka ubona abantu bishimye basa neza kandi bafite ubwenge bwabo bwose uko bwakabaye barimo gusangira akabyeri mu kabari izi nganda zimaze amagana y'imyaka zishora amafaranga menshi mu kubaka mu bantu amasura nk'aya ngaya y'ibyishimo umunezero n'ubusabane kandi abantu benshi mu buryo tutazi turabyizera ukuri guhari nuko ukuri kutigeze na rimwe kuba kimwe mu byihutirwa mu buzima bwacu iyo ufashe ukuri ukaguhindura cyane bitewe nuko wagiye kure mu myemerere cyangwa se mu myizerere runaka biguca intege rimwe na rimwe ugatangira kwizera ibintu bishobora kugaragarira buri wese ko bidashoboka nk'urugero mu mwaka w'1995 umunyatanzania witwaga Kinjikitile Ngwale yavuze ko yinjiwemo n'umuzimu w'inzoka witwaga Hongo uyu muhanuzi mushya yari afitiye ubutumwa abanyatanzania bose yabasabye kurekeraho kuryana ahubwo bakishyira hamwe bakarwanya abadage bari babakoronije kugira ngo abereke ko ibyo basaba ari ibintu bishoboka cyane yabahaye umuti bisiga ababwira ko uwo muti uzajya utuma amasasu abadage bazajya babarasa azajya ahinduka amazi maji mu giswahili nuko yashinze umutwe w'abarwanyi witwaga maji maji nuko bajya ku rugamba kurwanya abadage bizeye neza badashidikanya ko amasasu y'abadage ari buhinduka amazi ibi ntabwo ariko byagenze iyo umudage yarasaga isasu ntabwo ryahindukaga amazi ahubwo ryatoboraga umubiri w'umunyatanzania rikawuhinguranya hakikubita hasagapfa inshuro nyinshi bigusaba guhimba inkuru irimo ibitangaza cyangwa se ibintu bidashoboka kugira ngo ubone abagukurikira cyangwa se abagukunda mu by'ukuri inkuru mpimbano zigira ingaruka ku kuri cyangwa se zigira ibyo zihindura ku kuri iyo zigamije guhuza abantu Niba ushaka kureba urukundo n'ubudahemuka abantu bagufitiye kubasaba kwizera ikintu kidashoboka kitanumvikana nibwo buryo bwiza bwo kubimenya bwo kugerageza urukundo rwabo mu byukuri uko niko bamwe mu bavuga butumwa bizeza abayoboke babo bimwe mu bintu bidashoboka nko kubabwira ko afite nimero ya telefone y'Imana kandi ko bajya banavugana cyangwa se ko afite umuti ukiza ubukene n'ibindi ugasanga uwo muti ni nko kurisha ibyatsi ibihumbi by'abayoboke bakarambika inda hasi bakarisha abantu benshi bakora ibi babizeye ko ibyo babwirwa nabo bavuga butumwa ari ukuri koko iki ni ikimenyetso ntakuka cy'urukundo n'ubudahemuka baba bafitiye aba bavuga butumwa babo umuyobozi mwese mukunda aramutse avuze ko izuba rirasira iburasirazuba rikarengera iburengerazuba ntabwo haba hakenewe urukundo rwinshi n'ubudahemuka kugira ngo mumukomere amashyi kubera ko ibyo avuze ni ibisanzwe twese turabizi izuba rirasira iburasirazuba rikarengera iburengerazuba ariko navuga ko izuba rirasira iburengerazuba rikarengera iburasirazuba abamukunda kandi by'ukuri kandi badashobora kumuhemukira nibo bazamukomera amashyi bakanizera ibyo avuze ni kimwe nuko igihe cyose abaturanyi bawe n'abandi bantu mubana bazaba bizera inkuru runaka uko yabimeze kose ushatse wakwizera ko abo bantu bazagira ubufatanye bukomeye cyane mu bihe by'amage mu birebana n'ubukungu ibigo by'ubucuruzi n'amafaranga nibyo bintu bihuza abantu bagashyira hamwe kurusha amadini yose n'ibitabo bitagatifu byose bibaho ibi bimeze gutya mu gihe buri wese aba bizi neza ko ibingibi ari ibintu abantu bihimbiye bakabyumvikanaho ku birebana n'igitabo gitagatifu umuyobozi w'idini runaka azakubwira ati jyewe iki gitabo gitagatifu ndacyemera kandi ndacyizera kubirebana n'ifaranga cyangwa si dolari buri wese azakubwira ati iri dolari ndaryemera kandi ndaryizera kubera ko bose baryizera idolari ni igipapuro cyahimbwe n'abantu bemeranya ko gifite agaciro imbere y'idolari twese twibagirwa ko ari igihimbano gishingiye ku bwumvikane bw'abantu muri ruriya rupapuro rw'icyatsi ruriho igishushanyo cy'umugabo w'umuzungu wapfuye tubonamo ikintu cy'agaciro gakomeye cyane abantu bake nibo bazafata umwanya wo gufata idolari mu ntoki bagatekereza baturu n'urupapuro rudafite agaciro ariko kubera ko abandi bose barwizera kandi barukunda nshobora kurwifashisha nanjye iyo bitegereje ubwonko bw'umuntu mu byuma bya scanner d'imagerie à résonance magnétique fonctionnelle IRMF bakabikora mu gihe uwo muntu barimo kumwereka igikapu cyuzuye amafaranga ibice bimwe by'ubwonko bwe bitangira gutigita
nkaho yakavuze ati nukuri kw'Imana iki gikapu ndagishaka. Muri banki uzahabona inoti nyinshi cyane z'amafaranga. Ibyo ntabwo bizagutangaza kubera ko nicyo kibayo, ariko nubona igikapu cyuzuye amafaranga umuntu agifite mu muhanda uzatinza ya maso ndetse uzabitekerezaho, kandi amafaranga usanzwe uyazi yewe unabizi ko abantu bayafite. Tukivuga kuri banki, uyu munsi ikoranabuhanga ryazanye banki mu ntoki z'abakiriya bazo. Nk'ubu muri Koje Banke bafite uburyo bunoze, butekanye kandi bwihuse bwo gukoresha banki yawe. Ni ugukoresha telefoni igendanwa ugakanda akanyenyeri 555 urwego. Ibi bituma ubasha kohereza amafaranga, kugura umuriro, kureba amafaranga asigaye kuri konti yawe ndetse n'ibindi. Ibyiza ni ukugendana n'ibigezweho, uhitamo gukoresha serivisi z'ikoranabuhanga za Koje Banke. Ukeneye ibindi bisobanuro, wagana ishami rya Koje Banke rikwegereye cyangwa se ugahamagara 50 50. Ku rundi ruhande, abantu benshi batangira gusingiza, gukunda no gufata Bibiliya, Veda n'ibindi bitabo by'iyobokamana nk'ibitabo bitagatifu. Iyo bamaze igihe runaka babana n'abandi bantu bafata ibi bitabo nk'inyandiko ntagatifu. Twiga kubaha inyandiko ntagatifu mu buryo bumeze neza neza nk'uko twiga kubaha inoti zo muri banki. Birasa naho nta tandukaniro riri mu kumenya ko ikintu ari igihimbano gishingiye ku bwumvikane bw'abantu no kwizera ko ikintu gifite agaciro katagira ingano. Inshuro nyinshi ntabwo tuzi cyangwa se twibagirwa iri tandukaniro. Dufata urundi rugero. Uramutse winjiye mu kiganiro mpaka gishingiye ku mitekerereze yimbitse, buri wese mu binjiye muri icyo kiganiro cyangwa se izo mpaka yabona kandi akemera ko ibigo by'ubucuruzi, ibya leta cyangwa se izindi nzego ari ibihimbano bishingiye ku bwumvikane bw'abantu. Ikigo runaka cy'ubucuruzi twese turakizi, tuzi naho cyubatse, ariko mu by'ukuri icyo kigo ntabwo ari izo nyubako n'ibikorwa remezo byacyo, ahubwo icyo kigo ni inyandiko yasinywe n'abanyamategeko. Gusenya icyo kigo ntabwo ari ukujyana imashini ngo usenye inyubako zacyo, ahubwo ni ukwandika ko ya nyandiko yagishyizeho itagifite agaciro. Ibi wabirebera neza ku butaka bwawe, urabufite, uzi naho buherereye, ariko uzagerageze kubura icyangombwa cyabwo, nta butaka uzaba ugifite. Ibi kugira ngo ubyumve birasaba kwinjira cyane mu bitekerezo birebana n'ingingo, ariko ntabwo buri gihe tubaho dutekereza bigeze kuri uru rwego. Niyo mpamvu ibigo byabo byigenga, iby'ubucuruzi n'ibindi tubifata nk'ibintu biriho bifatika nk'uko dufata inzovu cyangwa se abantu. Nyamara uyu munsi hariho ibigo bikomeye bitanagira inzu n'imwe cyangwa se ibindi bikorwa remezo, ariko ni ibigo bikora kandi bizwi. Gukunda umupira w'amaguru bisaba kuba wemera amategeko agenga uyu mukino, ubundi mu gihe cy'iminota 90 ukibagirwa ko ari umukino wahimbwe n'abantu bakumvikana ku migendekere y'uwo mukino. Utabigenje uko wajya ubona bisekeje, bitanakwiye kubaho kureba abantu 22 biruka inyuma ya balo. Niba umupira w'amaguru ari umukino wakabaye ugamije kwishimisha, ushobora no kuba urwego rukomeye cyane rw'ubucuruzi kandi rwubashywe ku isi yose. Abantu ni ibinyabuzima bifite ubushobozi bwo kumenya no kutamenya icyarimwe. Iyo urimo kureba filme ubona uburyo abantu bicana muri televiziyo, rimwe na rimwe bikana kubabaza cyane ukarira, ariko icyarimwe ubunabizi ko ibyo bintu ari byo bakinnye. Iyo filime irimo kuba, umubiri wawe witwara nk'utazi ko ari umukino, ariko mu by'ukuri ubizi ko ari umukino. Muri make dushobora kumenya ikintu iyo tugitekerejeho neza kandi cyane, ariko igihe kinini ntabwo dutekereza neza kandi cyane, ubwo ibintu bikaba nk'aho tutabizi. Niba dufite ubushobozi bwo kumenya no kutamenya icyarimwe, birashoboka kuba intungane. Mu gihe cy'abakurambere bacu, igihe twajyaga guhiga turi babiri, njyewe nk'ica inyamaswa, wowe ugatahiraho ntugire ikintu ufata, ubwo nagombaga kugabana nawe umuhigo wanjye. Igihe wajyaga gushaka imbuto n'imboga mu ishyamba, ukagarukana igitebo cyuzuye ibihumyo. Kuba mfite ingufu n'ibigango kukurusha byampaga uburenganzira bwo kukwaka ibihumyo byawe. Igihe nabaga mfite amakuru ko ushaka kuzanyica, nabaga nemerewe kugutanga nkakwica mbere. Kuba abantu beza cyangwa babi byavuye he niba dufite ubushobozi bwo kumenya no kutamenya icyarimwe? Uko bigaragara nta kintu kinini cyahindutse ku myitwarire yacu kuva twava mu ishyamba tukaza kubaka imijyi yo guturamo.
ushobora gutekereza ko ibibazo bihangayikishije isi uyu munsi nk'intambara muri Ukraine, ubusumbane mu mikoro hagati y'abantu, ihindagurika ry'ikirere bitandukanye n'ibyariho icyo gihe. Gusa siko bimeze, byose ni bimwe, gusa iby'uyu munsi byo byagiye kure cyane. Ntabwo abantu bahindutse cyane, kandi ntabwo ari ikibazo cyo kuba abantu beza cyangwa se babi. Mu bemera cyangwa se abatizera iby'amadini, ntabwo haburamo abantu beza bafite indangagaciro nziza. Buri gihe umubare w'abantu ndetse no kuba muziranye cyangwa mutaziranye bigira agaciro cyane ku myitwarire yawe. Nshobora kuba nibera iwanjye mu mutuzo ntawe nsagarira, ariko mu by'ukuri hakaba hari abantu banshinja kubangamira abandi. Banshinja ko ubuzima bwanjye bwiza, imyenda nambara, ikoranabuhanga nkoresha, ibyondya n'ibindi byose bimbeshaho bishingiye ku mirimo y'agahato ikoreshwa abana n'abacakara bo mu bihugu bikennye. Ishati nambaye nayiguze amafaranga yanjye, ariko banshinja ko yakozwe n'umwana w'imyaka 5 watandukanijwe n'ababyeyi be muri Bangladesh. Ni ukuvuga ko amafaranga nayiguze yagize uruhare mu gukomeza gukoresha abana uburetwa. Banshinja ko inyama zo mu bikopo nigurira muri supermarché ziba zarabazwe ku nka yorowe mu buryo bubi cyane, ikubitwa, iterwa imiti, itera ububabare buri munsi. Mu by'ukuri nkwiye kuba nshinjwa icyaha? Kubera ko abatuye isi babaye benshi cyane, kandi iterambere rigahindura isi nk'umudugudu, uyu munsi binanira gusubiza ibibazo byoroshye cyane nakabaye nsubiza kandi binyerekeyeho. Ibibazo nko kumenya ibyondya aho biva, inkweto nambara aho zaturutse, cyangwa se icyo ikigo cy'ubwiteganyirize gikoresha amafaranga yanjye ngiha buri kwezi. Niba amafaranga yanjye ikigo cy'ubwiteganyirize nkoresha kiyakoresha mu bikorwa bibi, ibyo nkwiye kubiryozwa. Uyu munsi birashoboka cyane kwiba umugezi. Umuhigi wo mu myaka ya kera yabaga azi neza aho ibyo arya biva, kubera ko niwe wabaga yabyishakiye mu ishyamba. Ninde wamudoderaga imyenda? N'umuturanyi uryamye muri metero 20. Ubwiteganyirize bwe burimo gukoreshwa iki? Burimo gukina mu byondo hanze aho ngaho. Iki gihe ubwiteganyirize bwa mbere ku babyeyi bw'abagara abana babo. Nyamara uyu munsi mfite amakuru make kurusha aba bantu, kubera ko ibi bibazo byose ngewe nta gisubizo mbifitiye. Byansaba igihe kinini cyane kumenya inkomoko y'amagi nariye mu gitondo. Igihe byantwara nshakisha inkomoko y'ayo magi cyaba ari kinini cyane ku buryo nakabaye ngikoresha mu kumenya niba televiziyo yanjye ntarayiguze n'umuntu wayibye. Ni gute nakwirinda kwiba mu gihe byinshi mu byo ntunze nabiguze n'ababyibye? Ese ibi nanjye bihita bingira umujura? Itegeko rya ntuzibe ryashyizweho mu gihe kwiba byari ugutwara ikintu kitari icyawe utabiherewe uburenganzira. Muri iki gihe cyacu ibiganiro byose birebana n'igisobanuro cyo kwiba biratandukanye cyane. Tekereza ko nafashe amafaranga yanjye 10,000 nkayaguramo imigabane muri sosiyete icukura petrol, yanyijeje kujya inyungukira 5% buri mwaka. Iyi sosiyete irunguka cyane kubera kwinyereza imisoro ndetse yambura abakozi bayo, kandi kamena imyanda y'uburozi mu mugezi uri hafi aho ngaho ititaye ku buzima bw'abaturage bavoma amazi y'uwo mugezi. Ikoresha amafaranga menshi mu guha abanyamategeko akazi, abanyamategeko b'abahanga cyane bayifasha kudakurikiranwa mu nkiko. None iyi sosiyete twayishinja ko yibye umugezi wari utunze abaturage. Niba kwiba ari ugutwara ikintu cy'undi utabiherewe uburenganzira, hanyuma jyewe waguze imigabane muri iyo sosiyete, nta nzu y'umuntu natoboye, nta muntu nambuye amafaranga ku ngufu, nta nubwo nzi uburyo iyi sosiyete ibona inyungu zingana uku nguku. None nanjye ubwo ndi umujura? Ni gute waba umuntu mwiza muri iyi si niba udafite ubushobozi bwo kubona amakuru yose akwerekeyeho mu buryo buziguye cyangwa se butaziguye? Nitwe binyabuzima byonyine bifite ubushobozi bwo kumenya no kutamenya icyarimwe. Tubashimiye ko mwadukurikiye muri iki kigo. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? 10,000 by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube, ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo.
abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese ku uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ku ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? RedBlue JD.